Reka tubasuhuze mwese bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima abaherereye amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba. Bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima mushaka kwibaza ati mbese kuri uyu munsi turi he? Kuri uyu munsi turi ku bitaro bya MBC akaba ari ibitaro biherereye I Nyamirambo mu Biryogo hirya y'umusigiti munsi y'ahahoze Onatracom. Bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima turi muri serivisi y'ubuvuzi bw'indwara zo mu mubiri imbere z'abakuze. Aho tuje kubarebera muganga w'inzobere mu bijyanye n'izo ndwara kugira ngo adufashe kubagezaho byinshi bitandukanye byerekeranye na kanseri y'igifu. Ushobora kuba wibaza byinshi cyane ku gifu ukibaza ati mbese kanseri y'igifu ifata ite, ibimenyetso, ingaruka zayo, mbese iravurwa igakira? Ibyo byose ndetse n'ibindi nibyo ugiye gukurikira mu kiganiro tugiye kugirana na muganga w'inzobere mu bijyanye n'ubuvuzi bw'indwara zo mu mubiri imbere by'umwihariko na endoscopy ndetse na colonoscopy hano ku bitaro bya MBC. Tubaye ikaze docteur. Murakoze. Nitwa Seminega Benoit, nkaba ndi umuganga uvura indwara zo mu gifu no mu mara hamwe n'izindi bice by'umubiri nk'umwijima n'impindura. Ubwo indwara zose zifitanye isano n'ibyo bice ziza muri serivisi yacu dukoreramo. Murakoze cyane dogiteri kwibwira abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima ku murava n'ubwitange mugira mu guharanira icyatuma abadukurikiye bagira ubuzima buzima. Niyo mpamvu twaje tubagana kugira ngo mutubwire byibuze kuri kanseri ifata mu gifu. Unashaka kwibaza ati mbese kanseri ifata mu gifu ni kanseri iki? Muri rusange ataramenya yenda mbere yo kugira ngo tuyijyeho twabanza tukamenya igifu icyo ari cyo. Igifu murakoze. Urwungano ngogozi. Igifu ni igice kiri hagati y'umuhogo, iyo umuntu avuye mu kanwa agera ku muhogo warenga nka santimetero hafi nka 40 ubu utangiye aho bita ku hejuru, igice cyo hejuru twakwita inkondo y'igifu yo hejuru, hakaba n'iyo hasi inkondo, mbese ni ibintu bifunga bifata igifu. Hagati ubwo rero igifu kiri hagati y'umuhogo naho amara matoya atangirira. Igifu kiba gifite ibice wenda ni mu rwego rwo mu buganga nka bitandukanye biba birimo, hari munsi yaho yo mu muhogo, hasi mu Gifaransa niho biba bigenda bisobanura cyangwa mu Cyongereza. Mu Kinyarwanda ntabwo turabonera amazina yabyo uko bigenda bisobanuka. Impamvu ibyo bice ari ngombwa kubimenya ni uko muri urwo rwego muvugamo kanseri, iyo umuntu ashaka kuvuga neza kanseri agomba kuvuga igice iriho, noneho no kuyivura bigenda bifitanye isano n'aho byafashe. Murakoze cyane dogiteri kutubwira muri rusange ku imiterere y'igifu, noneho twagira ngo mutubwire ku bijyanye na kanseri y'igifu. Biragoye nyine muri ka minota umuntu afite ngo avuge kanseri y'igifu muri rusange mu rwego rwaguye, ariko nk'imyaka umuntu amaze akora muri iyi serivisi, kanseri z'igifu tugunda kubona nyine ziba ziri amoko menshi, z'amoko nk'ane tugenda tubona bitewe n'ubushobozi tuba dufite bwo kubipima, ariko tukamenya ko kanseri y'igifu duhura nazo inyinshi ziba zikomotse ku bisebe biba byarafashe mu gifu, noneho ntibivurirwe igihe bikazaza kuzazamo ingaruka, ingorane zo kuba umuntu yarwara kanseri y'igifu. Bivuze ngo rero iyo umuntu yumvishije arimo kuribwa ni byiza ko yakwisuzumisha. Yego ntabwo ari ibyo bisebe byonyine, ushobora no kugira n'utundi tubyimba dutoya twabamo, umuntu
natwo iyo akoze ibizama katubona bigaba ngombwa ko umuntu yatwitaho kugira ngo tutazavukamo kanseri umuntu akakora byo bita prevention akateganya hakiri kare kuyirinda itazaza urumva rero nk'ibyo bivuga nk'ibyise n'ibyo bita bya iriseri mu gifaransa arisaz cyongereza nizo zikunda kugenda ziyo zitavuwe neza zishobora kuzazama izo ngorane ibyo rero niho mukunda kuvugira ibyo biseba kenshi bivamo biba byatewe n'ibintu byinshi bitandukanye ari nabyo iyo dupimye kugeza ubu ngubu ubushakashatsi bwerekana ko ibyo bisebe rimwe n'imwe bifitanye isano na bakteri bita Helicobacter pylori ikunda kubitera ariko nayo ikaba igirwa na acide yaba yaje nyinshi acide ikaba ari yo fumbire y'ayo bakteri ubwo ni ukuvuga ngo ibintu byose bishobora gutuma umuntu agira acide nyinshi mu gifu mu yagize nk'imihango ariko agatuma agira acide nyinshi akameraho igihe kirekire ntiyivuze noneho bigafumbira iyo bakteri rimwe na rimwe bitewe n'agace byafashe ko mu gifu hari ubwo bishobora kumuviramo ingorane zo kuba yarwara kanseri yo mu gifu murakoze cyane dogiteri kutubwira muri rusange kanseri y'igifu mukaba mutubwiye na kanseri mukunda kubona yuko ari kanseri zirimo ibice bine muri rusange twagira ngo mutubwire nk'ibyo nk'izo kanseri zarizo ndetse yenda n'ibimenyetso umuntu ashobora kwiyumvaho mu gihe ahuye n'imwe mu izo kanseri n'ingaruka kanseri z'igifu mu gifu tugiye kuzivuga byasaba ni kanseri umuntu avuga ko umuntu afite kanseri ari uko bafashe akanyama kagapima bakakwereka ubwoko bwayo zigenda zitandukanye rero nizo ngubu mu ndimi z'amahanga bita za adenocarcinoma hari izo bita za lymphome hari izo bita za gist hari izo bita za tumor carcinoide ibyo ni ubwoko nk'ubwo umuntu agenda abona bitewe n'abahanga mu gupima utwo tunyama bakatubwira ngo tubonye ubwoko bw'iyi kanseri ubwo rero ntago umuntu yabona kanseri akahita yita izina ako kanya atari yashobora kubipima ibimenyetso byo kuba umuntu afite kanseri kanseri yo niho ibera akahaga mbese tugira ingorane iyo yagaragaye iba yaba yigeze mu rwego rukomeye ubundi umuntu ashobora kuba yigendera kanseri irumva ifata nk'uko bisanzwe ni selile igenda ikura igakura nabi ikabyara nabi noneho ikagenda ibyara amaselile ya kanseri ubwo bitangira ari gahoro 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 nk'uko nari mbivuzeho mu ncamake nkavuga ko tugakubisebe ni ukuvuga ngo ubanza kugira ushobora kugira ububabare ukaribwa ukarwara nk'izo za nk'ibyo bisebe none ibyo bisebe ntibizavurwe nyuma ushobora kugira noneho ibibazo byo kubura nk'amaraso ushobora kuruka kubera ko bishobora gufunga ariko ubwo rwose biba bitangiye kugera ku rwego rukomeye ari nayo mpamvu mvuga ngo iyo umuntu atangiye kumva aribwa mu nda yumva yuzurije agumiza kuruka ata ibiro atakaza amaraso ibyo byose ni bimwe mu bimenyetso byashobora gutuma umuntu abikeka ariko cyane cyane none iyo mu muryango naho hagiye habamo amakanseri ni ahantu umuntu nkatwe iyo umuntu rwatugezeho twitaho kugira ngo tumukore ibizamini bishobora gutuma tumubwira uko mu gifu cye hifashe n'icyo umuntu yashobora gukora murakoze cyane dogiteri kubwira abakunzi b'ikiganiro ubuzima natwe tukumviraho muri make ibimenyetso bya kanseri tubonye ko kanseri bigaragara byageze ku rwego rukomeye niyo mpamvu abakunzi b'ikiganiro ubuzima ugize impinduka wiyumvaho mu mubiri ihutire kwa muganga hakwegereye bityo bagufashe urusheho kugira ubuzima noneho dogiteri umuntu ashobora kwibaza ati mbese tugana ku musozo ni izihe ngaruka umuntu ashobora guhura nazo mu gihe afite zimwe mu izo kanseri kuko tujya twumva ngo kanseri zizikira mbese izo zo zaba zikira kanseri yo mu gifu nyine zigira biterwa n'igihe uyiboneye ari nabyo bisaba gushishikariza umuntu kwivuza hakiri kare bitewe n'agace yafashe urumva nka kanseri yafashe
nka bugufi yo ku nkondo y'igifu handi hasi bugufi yamara yahamara tangiriye biroroshye kurusha yafashe munsi aho muhogo utangirira ubwo rero iyo kanseri uyiraho uyibonye ukoresheje nyine ubushobozi bwacu dufite endoscopy ugafata biopsi wamara kuyibona utiraha ugakora n'ibindi bizami byo kugira ngo umenye ko itigeze irengaho iri niba yiboneye aho ngaho biba byoroshye iyo iravurwa iravurwa ikaba bashobora kuba bamubaga hari n'ibundi bushobozi bashobora kuba bamuha n'imiti ariko iyo ngiyishobora kuvurwa rwose akaba yakira kuko kuvura kanseri nyabyo burya ni ugufata icyo gice kirwaye burya ukagikuraho iyo ushoboye kugikuraho nta zindi ngaruka n'ahandi yagiye rwose icyizere ko umuntu akize ijana ku ijana ziba zihari ariko kenshi nk'uko tubivuze kanseri zose zitugeraho zararangije gufata ibice byegeranye n'igifu cyangwa byaragiye no hirya nko mu mwijima mu bihaha se cyangwa byaragiye no mu nda mu gice cyo hasi ubwo rero hari uburyo nabwo umurwayi avurwamo ariko amahirwe yo gukirayo ntabwo aba ari make cyane nakoze cyane dogiteri tugana ku musozo wa kino kiganiro mu ncamake kivuga kuri kanseri y'igifu twagira ngo mugire inama abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima uko inama zanyu ziba ari ingenzi inama dukunda kubwira abantu nyine iyo umuntu arimo kuribwa cyane cyane agendeye ku myaka nko gutangira kuyibona hari abantu ubona imyaka guhera muri 20 gusubiza hejuru atangiye kumva arimo kuribwa mu gifu aho wumva umuntu wenda yabonye no mu bizami bye ngo afitemo izo za Helicobacter pylori cyangwa afite ibindi bintu bituma mu nda bitagenda neza ibyiza nabagira inama ni uko bashaka ubushobozi bakaba banyura mu cyuma mu mupira n'agapira dukora bakunda kukita icyuma ariko n'agapira kinjiramo gafite kamera kagenda kareba neza ibyo bice byo mu gifu byose kakaba hari kibazo tuhabonye ukaba wafataho uduce tumwe two muri icyo gifu tukaba wajya kudupima ukareba uko twifashe cyangwa asanga ari n'ibyo bisebe bitari bitangiye ukabivura neza ukagira gahunda yo kubikurikirana ugafata imiti neza uzi icyo uyifatiye atari ugupfa gufata imiti utazi ikintu kirimo imbere bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima ibyo dogiteri yarakomojeho bya endoscopy hari ikiganiro twakoranye na dogiteri ku bijyanye na endoscopy ntabwo twasoza kino kiganiro tudashimiye dogiteri ku murava n'ubwitange agira mu guharanira icyatuma abamugana bagira ubuzima buzima reka dushimire namwe bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima muraba ingenzi kuri twebwe abageze ku rubuga rwacu bwa mbere cyo tubashishikariza mu gukora subscribe abasanzweho mukabisangiza n'abandi bityo bakarushaho gusobanukirwa byinshi byerekeranye n'ubuzima bwabo bwa buri munsi hamwe n'inzobere nyinshi zitandukanye mu by'ubuzima reka dushimira n'ubuyobozi bw'ibitaro bya MBC biherereye hano Nyamirambo mu Biryogo hirya w'umusigiti munsi yahahoze Onatracom kuri serivisi zitandukanye ziri kwa bino bitaro harimo abaganga b'inzobere batandukanye murakoze cyane akaryoshye nigahora mwitama mukomeze mugire ubuzima buzima.